ubu ngubu n'amezi 9 ashize intambara irwanwa muri Ukraine. Iki hari giheruka kubera ko mirongo yahabera urugamba ubu ngubu nuko bingabo zo Burusiya zarahunze umujyi wa Kherson ku itariki 11 muri uku kwezi kwa 11 ukongera nanone kugenzurwa n'abasirikare ba Ukraine. Ubwabyo iyo ngiyo nimwe mu ntsinzi zifatwa nk'izikomeye zigarukwaho ku ruhande rwa Ukraine kuva iyi intambara itangiye n'Abarusiya bikanafatwa ariko nanone nko gutakaza nanone gukomeye gushyirwa no ku mwanya wa gatatu ku ruhande rw'Uburusiya muri iyi ntambara bigakurikirwa no kuvana ingabo zabo z'Abarusiya mu bice by'amajyaruguru ya Ukraine mu kwezi kwa 4 k'uyu mwaka ndetse no mu nkengero za Kharkiv mu kwezi kwa 9. Ibyo ngibyo ko ari 4 biri mu bihe byiye hariye bigarukwaho cyane muri iyi ntambara kuva itangiye kugeza ubu ngubu mu mezi 9 yamaze irwanwa. Aho ibintu bigeze ubu intambara irarwanwa mu buryo noneho bwihariye buteye nko gukusanya imbaraga ndetse no gukaza ibirindiro ku mpande zombi mu bihe by'ubukonje kandi ubu ngubu nabwo bumaze kugera munsi ya degree Celsius 0. Byose birakorwa ku rugamba mu buryo bujyana nyine n'ibi bihe by'ubukonje buri ubu ngubu muri Ukraine. Ibyo rero Uburusiya nabwo bukaba bwarabiciyemo butangiza ibitero simusiga bigambiriye guhagarika ingufu zose z'amashanyarazi ku buryo muri rubura mu mijyi hafi yose yo muri Ukraine. Ibigo by'amashanyarazi insinga n'inkingi zayo byanyanyagiza ku mirongo migari yerekeza mu bice binini by'iki gihugu nibyo bimaze igihe bigabwaho ibitero bigasenywa kimwe n'imiyoboro migari y'amazi. Ibyo ngibyo biratuma ingabo z'Uburusiya zishobora kurasa misile zigera mu 100 ku munsi umwe zigambiriye gusa gusenya ibikorwa remezo nk'ibyo ngibyo nk'uko binagarukwaho n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo zirwanira mu kirere ku ruhande rwa Ukraine. Iziheruka kuraswa misile nk'izo ngizo kuri uyu wa gatatu ubwaho zatumye ako kanya umuriro n'amazi bitagera mu gice kinini cy'imijyi nayo migari irimo nka Lviv mu burengerazuba. Uko kandi ni nako bimeze mu mijyi myinshi ku buryo abaturage benshi aho muri Ukraine bagera yewe muri miliyoni zishobora kugera mu 10 ubu nta muriro w'amashanyarazi cyangwa samazi bikigera mu ngo zabo aho batuye. Ubu rero ni za generateur cyangwa se imashini zo muriro zahindutse mari ikomeye cyane kandi nta nubwo zibarizwa mu ngo zose birumvikana. Impande zitandukanye nazo zakomeje kuvuga ko ingabo zo Burusiya zishobora kugorwa cyane n'ibihe by'imbe hikabije ubu ngubu biriho muri Ukraine ahubwo byahindutse ikinyuranyo n'itumba Abarusiya bahinduye intwaro yihariye kuri Ukraine ku buryo ngo b'imirimo myinshi yahagaze kuko umuriro w'amashanyarazi wabaye ingume henshi muri Ukraine nta interneti nta mashanyarazi indi mirimo myinshi nayisaba gukorwa na za mudasobwa mu bigo byinshi nayo ntabwo ishoboka. Ariko byagera noneho no mu bitaro birimo nk'ibyo mu bice bya Kramatorsk ibyo ngibyo bikaba nta mazi cyangwa se amashanyarazi ahabarizwa aho ibintu ngo birahinduka ibindi bindi kuko ari naho havurirwa abasirikare benshi ba Ukraine bakomerekera ku rugamba muri Donbas. Aho naho nta mashanyarazi ahari mu ijoro abaganga abarwayi n'abarwaza bamurikisha amasiti mateye ku ngofero bambara ni ikibazo kigoye cyane mu bice byose muri Ukraine kugeza no mu nkengero z'umurwa mukuru Kiev ubwaho mu yindi mijyi nka Bucha ndetse n'ahandi henshi. Na himeji yegereye imipaka n'ibindi bihugu abaturage benshi babanjya Ukraine nabo bari guhitamo guhunga bavuga ko bazasubira wabo itomba rirangiye kuko bahunga imbeho no mwijima imbeho yagagaza batari bakikarindi bahitana mu gihomuriro w'amashanyarazi wo gushyoshye nzo batuyemo nta n'icyizere bafite na gito ku gihe ushobora kuzongera kugarukira ugezwe mu ngo zabo. Nibihe by'itomba byitezwe igihe kinini impande zombi zitegura ariko uko biri kose biragaragara neza ko ingabo z'Uburusiya zateganije gusenya ibikorwa remezo bya ngombwa ku buzima ku baturage muri iyi ntambara cyane cyane muri ibi bihe by'itumba n'ubukonje. Ibyo bikanashimangirwa n'uburyo byahindutse ikibazo gikomeye cyane hose nyine muri iki gihugu ari nabyo Perezida Volodymyr Zelensky yabwiye inama y'umutekano y'umuryango w'abibumbye avuga ko ikigera ingabo z'Uburusiya zigejejeho ibikorwa by'isengwa ry'ingufu zikenewe mu kazi no mu buzima bwa buri munsi muri Ukraine ngo ari icyaha ndengakamere cy'intambara ngo kuko ibyo ngibyo uko bigaragara bari kubikora bagambiriye ko abaturage bicwa n'imbeho ndetse n'inzara. Perezida Volodymyr Zelensky arabyita ibyaha byibasira inyo ku muntu kubera ibyo bisasu bya misile by'Abarusiya ngo bikomeza guteza ibura ry'umuriro w'amashanyarazi mu bice bitandukanye by'iki gihugu akababwira inama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye ko ubu buryo Burusiya bwahisemo gukoresha ari iterabwoba rihambaye ku baturage b'abanya Ukraine babarirwa muri miliyoni nyinshi ubu ngubu batagira ingufu z'amashanyarazi nta bushyuhe bwo mu nzu batuyemo nta n'amazi.
muri ibi byose kandi izindi muhungenge zikombeye n'iziri guhuzwa n'iyangizwa ry'ibigo bya nuclear nabyo bundi bisanzwe bibyazwa amashanyarazi bimwe muri byo ubu ngo naho nta internet na budasobwa bakibasha kuhakoresha kubera ko umuriro w'amashanyarazi wagiye uhangizwa mu bigo bitatu binene bya nuclear bikigenzurwa na Ukraine ubu ngo byavangwe ku muyoboro mugari w'amashanyarazi ndetse n'ikigo cy'ingufu za nuclear cya Zaporizhia ari nacyo cyambere kinini mu Burayi igice cy'imirimo yose ubu ngo bishobora kuhakorwa irakorwa hifashishwa motereza amashanyarazi zikoreshwa na mazutu kugira ngo gishobore gukoresha ibyuma bikonjesha byacyo kimwe n'ibikoresho by'ingenzi by'umutekano waho bigiye hariye kuri iyi ngingo yo ikigo mpuzamahanga cy'ingufu za nuclear gikomeza gutabaza kigaragaza ko ibyo ngibyo biteye inkeke mu buryo bukomeye kuko ikigo nk'iki ngiki cy'ingufu za nuclear cya Zaporizhia kigenzurwa ubu ngubu n'u Burusiya ngo ahubwo hakomeza kuraswa ibisasu biremereye kenshi ku buryo hikangwa ko hashobora no kuba hisandara kirimbuzi ryaho majye bice bigari cyane aho ngaho giherereye n'inkengero zaho iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa sukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 26 63 iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts. Kugeza ubu kandi intwaro Burusiya buri kwitabaza yo gushegesha bikomeye Ukraine bahagarika ingufu zose z'umuriro w'amashanyarazi nini kibazo cyugarije Ukraine n'umurwa mukuru wayo Kiev aha bahatuye bose hafi ku kigero cya 80% ubu ngubu nta muriro w'amashanyarazi ubageraho mu ngo uretse n'ibyo kandi ubu ngubu kimwe cya kabiri cy'ingufu zose z'amashanyarazi abarusiya bamaze kuzihagarika mu gihugu hose kuri iki kibazo gisa naho ari gishya cyadutse nanone muri iyi ntambara Uburusiya ibyo ngibyo bukabyitabaza nabyo nk'intwaro y'intambara Perezida Zelensky ku ruhande rwa Ukraine akaba yavuze ko ari ikibazo nacyo bakomeje guhangana nacyo ngo hari inzobere nyinshi zirimo n'izindi zaturutse mu mahanga mu by'umuriro w'amashanyarazi nazo ngo zambariye urugamba ku buryo hose harimo gushakishwa ubundi buryo umuriro w'amashanyarazi ushobora gusubizwaho mu bice bitandukanye by'igihugu ahandi ukayoborwa uvanwaho ukiri ubu ngubu hanyuma noneho kuko muri ubwo buryo umuriro nawe uhita ubambukiye noneho hakabaho gahunda zo kuwusaranganya abamwe hakagira iminsi runaka bageraho indi ntubagereho ukerekezwa ahandi uko ngo niko bari kubigenza mu bijyi nka Lviv, Odessa ndetse na Cherkasy abashyigikiye Ukraine banayifasha muri iyi ntambara kuri bo icyo ngicyo ntabwo ari ikibazo noneho cy'imbunda n'amasasu n'andi mayeri yihariye abarusiya noneho badukanye ashegesha bikomeye Ukraine kurusha n'ibitero by'ibisasu ubwabyo amayeri Madame Linda Thomas Greenfield uhagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Loni yeta amayeri y'intambara n'iturufu ryo kuyirwana koko ashegesha Ukraine ariko nanone ngo akaba yuzuye ubugwari n'ubugome kuko abigirizwaho nkana mu buryo butavugwa n'ibyo ngibyo ari abaturage badafite aho bahuriye n'imirwano hagati y'ingabo z'ibihugu byombi ikindi kandi ngo ntabwo ibigo bya gisirikare n'imirimo yose ijyanye n'intambara ibibuga by'indege n'ibindi bikorwa byose bikenewe n'ingabo za Ukraine bashobora kubura uburyo bwo gukoresha imashini rutura zabyazwa umuriro w'amashanyarazi niyo byasaba ahubwo ko bikorwa mu gihe cy'imyaka ijana yose ariko rero muri rusange ngo igaruka zose zo guhagarika umuriro uko ngoko Uburusiya bwari bukwiye kumva ko zigerekwa ku baturage cyane cyane muri ibi bihe by'ubukonje bukabije naho ku rundi ruhande Dmitry Peskov uvugira ibiro bya Perezida w'Uburusiya yavuze ko kuba umuriro w'amashanyarazi uri guhagarikwa mu bitero Uburusiya bugaba ku bigo biwukwirakwiza ibyo ngo bikorwa koko bigambiriwe akaba ari nuko ngo ku Uburusiya bwahisemo kubigenza kuko impamvu bikorwa ngo irazwi neza nuko izindi mpande ziyirengagiza ikigambiriwe ngo ntabwo ari kwigiriza nkana ku baturage b'abanya Ukraine byose ngo bifitanye isano buri gihe n'intambara iri kurwanwa anemeza kandi ko ngo haburi mbese mbeke gusa Uburusiya bukaba bugeze ku ntego zose bwambutse imipaka bufite ubw'intambara yatangizwaga muri Ukraine mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka ibyo ku ruhande rw'Uburusiya ngo ntabwo bigishidikanywaho
naho umuriro w'amashanyarazi uwo ngura cyahagarikwa ahubwo ku buryo hagati mu kwezi gutaha ngo nta gice na kimwe muri Ukraine kizaba kikigirwaho n'umuriro w'amashanyarazi ukomoka ku muyoboro mugari. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad, ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127 cyangwa nanone kuri 0788 44 21 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.